musaza wa mama yarakunze yari yaraciririye imbwa tukajya tujya guhiga inkware mu kabande tugahiga urukwavu rimwe nza kuvuduka nirukangana urukwavu mba dufasha umuriro niho nakuye impano yo kwirukana umva ko byose bishoboka ni nko kuvuga abenshi kagiye kera niba muzi ahubwo abenshi banzi ku izina rya Kimukope aho bita buswa Irene Siri banzi ku izina rya Kimukope uvuze kagiye kera niba mwumva ahubwo Kimukope nazengurutse puwaro uruncuro ebyiri umuntu waje nkurikiye twahuriye kwa Gahiza ndi kuva Kayonza noneho kubera ko nubundi nari umuhigi haraho nageraga nkongeza vitensi yaba kukamanuka yaba kukazamuka nk'umuntu ugiye gufata noneho rwa rukwavu nkahita ndubona rundi imbere. F1 TV Factory Wandwa Magana TV. Aha bakunzi ba F1 TV uyu munsi ni show noneho nagiye mbahigira umuntu kuva za 2013 kugeza 2015 wajya gukora amasiganwa y'amaguru cyangwa se challenge marathon akaba yarayikozeho muramubona kuri kamera za F1 TV makanya rero twatubumubazaniye tubibutsa ngo utari wakora subscribe kuri F1 TV ndetse tubabwira yuko hari byinshi tugiye kujya tubazana impano zigiye zitandukanye ndetse n'ababandi twita ngo nabashesha kangohe baba baragiye bagakora ibintu bigiye bitandukanye nabo tuzagenda tubazana kuri kamera za F1 TV ndetse tubabwira ko bizagenda bibanezeza hanyuma mujye mukora subscribe ndetse mujye munsi mutere comment mutubwire ibyo mwifuza yuko twabagezaho ndetse nibyo twabazanira. Aha ku mutumirwa wacu rero ntago turi bwatangire tumubabwira ahubwo we aratangira abibwira. Ya mbere na mbere mbanjije kubasuhuza mwese amazina yanjye nitwa Eke kagiye kera Eke kagiye kera. Ese iryo zina ko numva rimeze nkaho atari Nyarwanda? Iryo zina risa nkaho ryakomotse muri Congolation. Yakoromotse muri Congolation mu gihugu cya Kongo. Muri Kongo dahandi ariko barambwiye ngo uri n'umumetisi. Ya ntago n'umumetisi ngewe sinigeze numva ngo papa wawe ni umukongomani ariko mama wawe akaba ari umunyarwanda. Ibyo bibaho urabona ni nkuko ushobora gufata inanga z'inka y'inzungu ukazitera inanga zinga nyarwanda urumva ko kanye byari inzungu kandi ari nyarwanda. ariko nawe urumva ko harimo ibintu by'ikimetisi panage nakomotse mu nanga zo hakurya muri Kongo ariko sahizi tuvugana ndi umunyarwanda ko niho navukiye. Aha tukiri kuri ibyo ngibyo reka twigarukire ku cyaturaje shinga hano kugira ngo tumenye neza ese kagiye kera ni muntu ki. Okay, kagiye kera ngewe ndu muntu ni nko kuvuga ngo kagiye kera ryo zina nanjye nagisanzeho numva nasanze data ariko yanyise nabindi kagiye kera aba afite idini cyangwa asenga ryangombe. idini bundi nge nakuriye mu idini ya Islamu ariko ibintu byajyaga bingora no gutawaza no gusari kujya mena buri kanya nkabona ndi guhenera Imana mitamo kujya muri ADPR nsigaye ndi umwadeperi. Usigaye uri umwadeperi. Ugiye cyara rero uba utangiye ese wakuze ute? Nje mu gukura kwanjye mu mubereho yanjye kuntu nakuze ndi umwana ubabaye uhangayitse nyuma nakuriye ahantu bita ku Giporoso nkajya nkunda kujya kuvumba umuceri cyane nibwo buzima nakuriyemo nta bundi buzima nakuriyemo n'ubwo bwonyine.
ese abazi mu buzima babayeho abazi abumvishe izina kagiye kera ahita yumva ishusho rimeze rite? ubundi ni nko kuvuga abenshi kagiye kera niba muzi, ahubwo abenshi banzi ku izina rya Kimukope, aho bita Buswahilini siri, banzi ku izina rya Kimukope. Uvuze kagiye kera niba mwumva, ahubwo Kimukope. Nagiraga ese kubera iki bari bakwise Kimukope? Nagiraga uturingoshyo two bitaga turaturye. Urabona kera higeze kubaho inzara yo mu 2000 bitaga kinga umwuzukuru araje. Ni nko kuvuga muri icyo gihe nge naje gufata iningiri nkajya ncuranga mu mujyi Buswahilini, urabona mu Barabu bakajya bankubita ubwo bugari bwaraye, bakankubita ibyo bijumba, mbasha kwiberaho. Nagiraga akaririmbo noneho bakundaga, niko nakundaga kuririmba ku ningiri, ubundi bangiza bakame ibiryo banyita Kimukope kubera ko karimbo bitaga Kimukope. Ubu se wabasha kugasubiramo uracyakibuka? Buriya nta muntu ujya wibagirwa aho yavuye, kandi n'ikintu kikuvuyemo ari icyawe bwite atari igishishurano, nikigomba kukwibagirana mu mutima wawe. Kavugaga ngo iki niba atari ibanga? Ku karirimbo kavugaga ku kibazo cy'abakobwa b'iyi minsi, njya mbona n'izi saha njya mbibona. Naririmbaga ngo amatagisi y'ubuwe niyo yazanye indaya, ngo umukobwa arayibonaga karabadakarabye, ng'ibijumba yarongaga kabisiga ku gataro, shenge Kimukope dore ukwezi kurageze. Kagiye kera rero umunsi rero Imana nazanye nagibaho. Ese iyo ndirimbo yari yawe cyangwa harandi wari warayikopiye? Iyo ndirimbo ni yanjye niyo nari narahimbye, ni yanjye nayo nakopiye, ni yanjye. Ubwo se ko numva usa nkaho nawe wari umuhanzi, ntabwo ibijyanye n'ubuhanzi wabukomeje umaje gukura? Ni nko kuvuga kubera nabuze amahirwe y'amashuri, buriya utazi kwandika byinshi bigenda bikwisoba. Gusa njye nibyo nahimbaga byose nabifataga mu mutwe. Naje kugera igihe numva nzaba umuhanzi cyangwa umukinnyi, kimwe muri ibyo. Umaje gukura rero uba winjiye mu mikino y'ibijyanye n'amasiganwa. Nibwo naje kwinjira mu 2013, nigaga primaire kuko numvaga nshaka kumenya gusoma no kwandika. Njya kwiga 2011, njya kwiga mu wa mbere, bagiye gutangiza muri umuna wanjye unkurikira bwa kane, nibwo natekereje ati se ndabazambaza bari muti umuntu mukuru mwamwigisha bigashoboka. Barambwira ati upfa kuba bitewe n'umutima ubishaka mutwakwandika, ati ni mu nyandike. Dufite imyaka ingahe? Mfite imyaka 21. Urumva ushaka kwiga? Ati ndabishaka biri serious. Hari umukecuru bitaga umwarimu bitaga Janine n'umukecuru bitaga Koreta, arangije aranyandika. Amaze kunyandika icyo gihe mpita mbanaduhaye kuko nabonaga nkuriye ikigo cyose. Noneho impano yo kwiruka ahantu yaje 2013, ngeze mu wa gatatu nibwo naje baje kuza amasiganwa muri Rwamagana, bagenda mu kigo bakuramo abanyeshuri 12, abakobwa 6 n'abahungu 6. Bafata mu wa gatandatu no mu wa gatanu, bavuga ati ariko nakagiye kera umudamu bita Jacqueline yaravuze ati nubwo kagiye kera ari hasi, nawe ni mukuru ntibamenya ko ari uwo mu wa gatatu, ni mu mutware. Kubera ko nakundaga kwirukanka, urabona ko akunda abantu iyo bakorera amanota, njye nateraga igitambwe kimwe nkagitera kuri porota, ikindi nkagitera garuka. Noneho baza kuvuga ati uriya muhungu yabishobora. Bavuga ko uriya muhungu yabishobora, nanjye barantwara. Abanyeshuri bo mu wa gatandatu bagize ubwoba, tugiye kwiruka dusanga ari abagabo, bagira ubwoba, njye ndiruka. Icyo gihe twari abantu 382. Naje kwiruka twacaga mu Kigabiro, tugaca ahantu bita kwa Barwabukamba ku Kabayi, tugaca ku Badive, tukamanuka mu Karuhayi, tukagera ahantu bita ku Bageni, ku rusengero bita ku Bageni, tumanuka ahantu bita mu mudugudu w'abacikacumu, turamanuka. Tumaze kumanuka tujya mu ifamu kwa Bamudesta, turazamuka hejuru tugira utondi munyaga mu bwiza ku Gitaliyani.
icyo gihe narazamutse nari ndi kumwe n'umuzungu yiziritseho imbwa ngira imiramutiza igihaha ndazamuka maze nshyiramo vitensi hari utwana twinshi two muri iyo karitsiye ya Rutonde twiganye abana baho ababyeyi baho bamwe bajyaga baza bakambona ati reba uriya mugabo wigana n'abana njye nkumva nta kibazo bineye ndangije umubyeyi umwe yamenyeho amazi numva anyongereye vitensi noneho nanjye nangira kwipangurura no kongezamo izindi vitensi kubera za mbaraga z'amazi ndavuduka nza ndi wa karindwi mu bantu 382 aho hantu hose wambwiye harazamuka we kuki wirukankaga ahantu hazamuka cyane gutyo kugeza ubaye uwa karindwi mu bantu hafi 300 bangana gutyo basaga kandi utari usanzwe unirukanka ibyo bintu wabishoboye ute byari bimeze so urabona hari ibintu n'umuntu aba afitemo impano mu rugo iwacu umusaza wa mama yari yaraciririye imbwa tukajya tujya guhiga inkware mu kabande tugahiga urukwavu rimwe nza kuvuduka nirukangana urukwavu mba dufashe umurizo niho nakuye impano yo kwiruka numva ko byose bishoboka buriya wari wafata urukwavu umurizo ubundi urarwirukangana paka urufashe umurizo ubwo urumva umujinya uba ufite n'inzara yose uhita urya umurizo ukarya n'amababi yose ukarya kugira ngo utaguranwe n'ayabwita gucura kagekera warirukanse usiga imbwa ufata urukwavu uhita uruca umurizo kugira ngo itaza kugutanga cyane rwose ako kanya urumva ako kanya iyo imbwa ubona uyitishije umuvuduko iravuduka ikageraho irenga umuvuduko urukwavu rwakata korosi urumva niba rugeze mu mwobo hafi y'umwobo ako kanya iyo utahabambye ruhita rugucika rukajyamo uhita ubisanisha no guhita ujya noneho muri challenge marathon uhita utangira noneho ujya kujya mu isiganwa ry'akarere umajije kugera aho ngaho waje kujya ku rwego rw'igihugu te ambo kujya ku rwego rw'igihugu baje gukora egizami 2014 bakora ibizamini by'abana kuko twari harimo bitaga comoke yatahaga kwa Camille Saint-Therese noneho ubwo bakajya bamukabiriza ngariruka kundusha harimo n'abandi bana benshi twari abantu 15 urwego rw'intara rushakamo abantu babiri badukoresha egizamini baravuga ati nimukora icyo kwandika harimo abo kiri butsindi timubakoreshe kwiruka noneho tuzenguruka puwaruru inshuro 2 no kugera kuri iriya Kayonza ugahita ukatujya Kayonza ukagarukira kuri iriya rompuwe y'inka hari iriya nka iteye ijya ireba Nyagatare ni nko kuvuga ngo waza gukata kuri iriya rompuwe baguha kandiko ugahita ukomeza ukagera Rwamagana icyo kizamini badukoresheje kubera ko nubundi wari usanzwe uri n'umuhigi ntago byakugoye noneho kubera ko nubundi nari umuhigi haraho nageraga nkongeza vitensi yaba kukamanuka yaba kukazamuka nk'umuntu ugiye gufata noneho rwa rukwavu nkahita ndubona rundi imbere ukabura basize nkaba ndabasize ubu rero winjiye mu masiganwa challenge marathon ku rwego rw'igihugu ubu utangiye gusiganwa userukira akarere ka Rwamagana ujya i Kigali ho byagenze bite uraza kugenda utunyuriramo muri make ndetse unatuze no kugera n'icyatumye noneho uva mu bijyanye n'amarushanwa noneho ni nko kuvuga ngo ikintu cyatumye njya mu rwego rw'igihugu y'amarushanwa niyo twakoze nazengurutse puwaruru inshuro 2 umuntu waje nkurikiye twahuriye kwa Gahiza ndi kuva Kayonza ni nko kuvuga ngo twahuriye kwa Gahiza uwo wari wa kabiri nkurikiye duhurira kwa Gahiza nuwo ngo bitaga comoke twahuriye kwa Gahiza ndi kuva Kayonza ndaza ngeze twagarukiraga hano kuri Avega niho twagarukiraga ndaza mageze bama amazi bama n'imineke mukumva imineke baje kuma imineke 2 ndavuga ati nk'umuntu wakoze arera turingana gutya ntabwo imineke 2 koko munzanira igitaro
nicyo cyamasa baranzanira ndarya bamana n'amazi ndanywa ndangije numva barampamagaye ngo ninjye bahisemo kugira ngo nsohokere urwego rw'intara. Ndagenda njya kwiruka muri Kigali kuko urabona bwo aho twirukankaga bahabaga hari ibyapa bituyobora ho bafashe BMW bazishyira imbere z'abapolisi. Noneho bamaze kuzishyira imbere nje noneho naje kuvuduka nkajya mbona ya BMW ari kagakwavu kandi imbere kari gusimbuka enza kwiruka BMW. Gereza kuvuga ureba noneho abakurikiranye F1 TV kugira ngo babone koko kagiye cyera ni mu ruki koko abyanyabyo. Hanyuma ubona ni rwaro kwavu. Nibwo naje kwirukanka nshyiramo umuvuduko BMW ndazisiga mitangera mu mihanda mu mihuriro y'imihanda urabona hariya ujya kujya Nyabugogo ugeze ku Kinamba kwa Rasta nahise mfata umuhanda wo hejuru nari guca mu muhanda wo munsi nkakatanja Kaciro nkatangi Nyamirambo ndagenda njya hejuru Nyamirambo ngeze Nyamirambo nibwo nageze mbona ngeze aho umuhanda ugarukiye mbona nangiye kureba mu hasi abaturage batuyeyo hasi. Noneho imodoka nibwo yaje imodoka izirimo iranyereka icyapa ngo nimindukire. Ubwo ngubwo ubusubiye inyuma noneho ugiye kongera gusubira mu murongo nk'uwabandi umaje gusiga abantu byagenze bite? Okay, ubwo naraje ngeze kuri cya kirara aho nayobeye ndaza mbonye umuntu aturuka hirya yambaye afite nomero 9 mba ndavuze turiya ndebye ukuntu ari kwirukanka navuga ati sha turiya ni umuswa kabisa ninjye wanyuma wari umuherekeje mpita nsimbuka mpita ngwamo hasi mu muhanda ndakurura nerekeza aho yerekeza mbafashe babiri imbere ndakurura mbafashe undi imbere ndongera mbafasha abandi babiri barabana 9 bari bansize abandi babiri baransiga mbambaye wa gatatu. Mu mujyi wa Kigali rero ubu habereye wa gatatu wari waserukiye ku rwego rw'intara. Ibyo bimaje kuba byaje kugenda bite noneho mu mwaka wisumbuyeho wongeye usubira mu marushanwa? Mu mwaka wisumbuyeho nanone naje gusubira mu marushanwa nsubira kwirukanka 2016 2013 naje gusubira gukina marato Kigali nari maze kuyimenyera naje kwirukanka nirukanka n'abanyakenya icyo gihe hari haje ibihugu 8 mu Rwanda nirukanka n'abanyakenya icyo gihe naje nkurikiye abanyakenya 2 naje nkurikiye abanyakenya 2 ndi wa gatatu ari njye wa mbere w'umunyarwanda. Aha umaje kuba uwa mbere noneho iby'indege yigeze kugusopanya aho byagenze bite ko ari amakuru yacicikanye ku mbuga nkoranyambaga aho muri icyo gihe ho byakugendekeye bite? Okay, muri icyo gihe nsubiye inyuma gato ya muri icyo gihe ni 2015 nasubiye kwiruka muri Kigali nanone ndirukanka ndi kuzamuka ku Gishushu niba ari bimwe urabona umwana iyo akuze hari igihe akurira hafi y'umuhanda areba imodoka areba moto n'iryo gare uko ricaho. Okay, twe muri Rwamagana Buswahili naho kibuga cy'indege kiba nje nabonye indege igenda hejuru mbonyemo n'abanyamahanga b'abazungu mbona barisha ibiti amakaroni ngira ngo bari kurya iminyorogoto ndangarira ya ndege baransiga. Baransize neza nahindukiye nsanga bamaze kunjya imbere ndakurura mbafasha abantu 8 bonyine abandi baransiga ndangarira ya ndege kubera bya binyamahanga tutajya tubona. Bari bakuvanye muri Rwamagana ko ari umaze iminsi wibereyeho bakujyanye mu bintu by'ibinyamujyi mu mihanda y'i Kigali uravuga uti ngewe ndaza kuva muri challenge marathon muri iyo minsi pe. Urabona muri Rwamagana narimenyereye imihanda y'ibitaka kandi buriya Rwamagana nta mihanda tugira y'amakorodori tugira imihanda y'amasaro gusa ihurutuye nta makorodori tugira agenda yigobyora
ariko uragera muri Kigali ukabona uragwa mu cyumba ugwa mu kindi ukata icyumba ugwa mu kindi ukava mu cyumba cya Nyabugogo ukajya mu cyumba cya Nyarutarama ukava mu cyumba cya Nyarutarama ukajya mu cyumba cyo mu Bigogo kandi Rwamagana naho tugira uva Buswayirini ukajya Kamanga City wava Kamanga City ukajya Bacyoro City Gurumva igeze Bacyoro City ubu uri hafi ya Rutonde City neza ku Gitaliyani mu bwiza nta makorodori twebwe tujya nicyo kibazo. Alright, rero turavuga ngo mukore subscribe, mukore share, comment kugira ngo dukomeze tubane namwe tubabwira ngo nakagaruka. Ciao ciao.